Ni ishuri nk'ibisanzwe twongeye kubasuza kuri uyu munsi twerekeje muri workshop ya mekanike. Ikaze ku rubuga rwacu rwa ishuri. Amazina yanjye ni Jean Claude Nyirihirwe, nigisha muri Rubavu Technical College TVET, nkaba ndi umwarimu wa mekanike. Muri isomo rya Transmission Line System tugiye kuganira by'umwihariko kuri depanage y'ipine aribyo bita wheel and tire pairing. Ikindi niba ari ikibazo cyangwa icyifuzo ushaka ko twaganiraho kuri topic tuba twavuzeho, wajya muri comment tuba turi tayari kugusubiza.